kitwa ubwami bakita republika uko bishaki kubera icyo kuri uko bishaki atanyita mpyisi kandi nari mpyisi ariko afite impamvu nabo bavuze republika ngo batavuga ngo agaruye ubwami ariko ubwami republika niyo ubwami amfa yarahekwaga none muratanga amafaranga akagura imodoka agahekwa n'imodoka aracyahekwa kandi nimwe mumuheka mutabizi amfa nzigisha mpereze he aracyahekwa mu bundi buryo ukumva ko umwami akwiye gusingizwa n'Imana se kandi watubwiye ko agomba kuvuga tuvuga ndi yo bwana tugakoma mu mashyi ukuri wavuze bwa mugira ute uraguhakisha koma yombi kandi yakunyaze akakunyaga ugakoma yombi nicyo nacyo ni ikibazo gikomeye utakoma yombi akakwica umuntu akakunyaga ugakoma mu mashyi ni ikibazo gikomeye cyane akakunyaga ugakoma yombi ngo n'ubugingo bwawe atabutwara kuko afite ububasha ubwo bubasha yahawe nande yarabwihaye yabuhawe namwe babutoye ntiyabuhawe n'imana imana yaha umuntu ukora ibyo ububasha yabuhawe namwe none reka bashahure namwe mukarira mwamutoreraga iki hazabagaburira abahaze mwabisamba umwe ko mudahaga aragaburira mukanga mukiba mukanga muka inda yaragutse munyarwanda yaryaga rimwe none urarya inshuro eshatu isigaye ni ukwirya nicyo mushigaje ni ukwirya ariko byatewe n'uko imibereho yahindutse nuko mwabagaho cyangwa nuko natwe tubaye umwuna biratandukanye wageze inzu ebyiri se mva ngo byarahindutse wageze inzu ebyiri urajya afite indi imwe ariko yaragutse bana bange mbabwire muri mu makuba ngiki cyo bibiri ivuga nyurwa n'ibyawe ba perezida unyurwe n'ubuperezida bwawe gira umugore unyurwe n'umugore wawe n'indi unyurwa nawe unyurwe n'umugabo wawe n'indi unyurwa nawe unyurwe n'akazu kawe urashaka inzu nk'iya kanaka kuki utanyurwa n'iyawe ko hari ababifite se ntibanyurwa umuntu umwana yesu umwana we ntibanyurwa n'indi unyurwa mbwira none ko baba bafite ibyabo agashaka no gutwara iby'abandi kutanyurwa mugore wawe rahera kunyuzwa n'abandi imana yaguhaye unyuzwe n'inzu yaguhaye unyuzwe no kubaka mu manegeka abandi bubatse i Nyarutarama shaho ntiwifuza kujya i Nyarutarama icyo nifuza kubaho mu mahoro ntawe mpamukiye ntankoshereje ab'inyarutarama se bafite amahoro yesu yaje kuduha amahoro ntiyaje kuduha amazu wagira yesu ukanyurwa n'akazu kawe ukanyurwa n'ikizu cyawe ukanyurwa n'akagore kawe ukanyurwa n'ikigore cyawe none iyo utangiye kwifuza uw'abandi ubupfuye bw'iki cyaha nta munyacyaha unyurwa ntabaho none pasita aba tukoze ikiganiro nagikunze cyane kandi n'abadukurikiye nizere ko banagikunda cyane ndakubwira ukuri kwambaye ubusa kuri kwambaye ubusa niko bariko kandi abantu ntibashaka kubwirwa ukuri kuko ukuri
kurabanga kurabufuka kumunwa kurababuza kurya ikintu kizonzo Rwanda ni ruswa umutanye zatsinze sono sidi zihagarika cyane n'isi zahagaritse gukora icyaha subiza ntago zabihagaritse ariko zahagaritse cyane niye isi ariko ntizibasha guhagarika gukora icyaha zikora icyo ngo zihagarika n'iki cyaha zisanzwe mpyisi azibwire nta wundi ndazereka ndazujyana muri bibiliya niho hava guhagarika gukora icyaha izo biri ariko barazitunze mu ngo zabo barazifite mfare wese ntutunze umugore njyewe ntawe arakunyuze se njye nta mugore mfite nabonye umuntu kuko atanyuzwe na za bibiliya zo akayigira ariko ntigire ikimumarira nk'uko umugore aba atanyuze icyo amumariye ntabwo ya ntabwo umugore azagukunda ngo akunyure kera kugeza Yesu nta mugore uzanyurwa n'umugabo nta mugabo uzanyurwa n'umugore keretse agize Yesu nawe uzanyurwa na bibiliya kereka ayishyize mu bwonko bwe none niba inkotanyi zaragaritse jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'ine kuki zidahagarika icyaha yego nizo nakubwiye uzinzanire nzibwire uburyo bwo guhagarika icyaha yego nicyo ufite inkuru nyankuru irenze iyawe wagira irenze iyawe guhagaritse icyaha jenoside ntibaho bijyanwa n'icyaha kandi banezerwa bavuga gute bakemera gute ko ufite inkuru nziza kurusha iyabo kandi bafite ububasha ko bahagaritse jenoside intambara yarashize mu Rwanda intambara yarashize twatabaye muri Gabo ntitwatabaye muri Mozambique ukaba umuze jenoside yarashize tugitabara bagiye kwenda iki zo gutabara yarashize hano iwacu mu Rwanda ariko kandi ntawe wibuka icanyura cyariyo kuki se utaba uwo muti niho bagiye gutanga yo kugira ngo bafashe kugarura amahoro muri peacekeeping bagiye kwica bagiye kwica kandi jenoside ni ukwica none nabo barica nkabereka gutsinda jenoside utishe gutsinda jenoside utishe ukayihagarika pasitori ufite ibimenyetso ko bagiye gutabara hari bagiye kwica ukabahagarika kukwica nawe ntiwice urafite ibimenyetso ko bagiye kwica nta ntwaro bajyanye bagiye imbaga bakosha sema ari kugira intwaro no kwica ibintu bitandukanye uzijyaniye iki kutagiye kwica intwaro ko ari ukwica uzijyaniye iki kugira intwaro no kwica ibintu bibiri bitandukanye ntabwo ntwaro ibereyeho kwica nta kindi atari ukwica ntihabe intwaro kuri wemera ko u Rwanda rwagiye muri Mozambique rugiye kwica ntibajyanye intwaro se urashaka gukora urankoresha icyaha ndakubajije nawe nsubiza ndashaka kukubaganisha ngo mvuge ngo bagiye kwica ko batabaye bagiye kwica nawe ndakubaza izo ntwaro bazijyaniye iki subiza ni uburinzi ukamurinda akakwica ukamwihorera akakurasa rirasa ndasa imbunda zawe ukazishyira hasi ugiye guhasha ikihebe wazijyaniye iki niba utazazikoresha
Msubeza. Urashaka kongora cyangwa uvuge ngo bagiye kwica. Nange nkubajije cyatumye bajyana intwaro. Bagiye kugarura amahoro. Msubeza. Nange ndagusubiza. Bagiye kugarura amahoro.